Gracias.
Amwemeye bose.
ushoboye kuvura ikibazo n'umutima, nta wundi ushoboye gutanga amahoro, nta wundi ushoboye gutanga umunezero. Oh!
Come Imana basubije cyane nk'uko rero muzatuyobora ntabwo tuzayoborwa n'imibiri yacu ntabwo tuzayoborwa n'ubwenge bwacu tuzayoborwa n'umwuka wera haleluya sema amen tugere kimana amen twese hamwe haleluya sawa umwuka wera akuyobora kuko umwuka wera yaje n'icyaha cyawe umwuka wera iyo yamanutse hari ibintu bihinduka mu buzima kuko umwuka wera yagize ati yaje umwuka wera yaje za kamere ziragenda umwuka wera yaje ibyaha birahunga haleluya iyo umwuka wera yaje haleluya abatabyara barabyara abatarasipelema haleluya iyo umwuka wera yaje hari ibintu Imana ikosora haleluya umwuka wera umwuka wera abantu mwifuza kubatizwa mu mwuka wera mukavugana n'iyari uzi kuganira n'Imana alo amina nigeze kujya hano maze kugerayo nsanga hari abarokore barimo aho ngaho muri iyo nzu abarokore bagira bati bicaye aho ngaho njyewe nari narakizwa yego umwana w'umugi rero kumubwira ngo agakiza twahoraga tubifata minenembwe gutya Yesu ashimwe bakazamuka kuri shehi hariya nanjye nkajyayo nkicara ariko nkumva ntibiraza neza ndagira ngo mbwire akamaro k'umwuka wera haleluya ngezeyo nagiye ahantu kwicara muri urwo rugo nawe wambwiye ngo ngwino tujyane ndagenda nicara maze kwicara ngiye kumara umuntu arimo gutitira atangira kugira gutitira muri uko gutitira ndareba ndavuga gusa uyu muntu urimo gutitira yabaye umuntu uri mudamu arimo ararira mu gihe gitekereza umwe abavuze mu ndi amaze kuva mu ndi arazivuga numva uwo muntu urimo kuvuga kare ngira amatsiko yo kumva izo ndimi z'indimi zayo mbaza uwo twari twajyanye muri bose uruhare n'urwaye agiye kumwumbuza arambwira ati wari ubizi ati buriya arimo kuvugana n'Imana arimo kuvugana n'iki n'Imana ururari numva ni terime nziza cyane ndavuga ati na ase nanjye buriya kugira ngo zivuge byazagenda biti arambwira ati reka kereka numara kwihana ugakizwa uriya ni umurage kugira ngo amene haleluya ni umurage uwo murage sinanjye nawubona Yesu amen mukanya gato undi nawe barahanura umva ko Imana ivuga Imana iravuga se numva randondo yabaze kundondora sanga cyangwa kuvuga ni jewe wamubwiza leo n'umwana wakuze ndakuriye mu gateka hari ugateka no bakarirusa nahora bandi muri rwa buryo nawe uravuga ariko nari sinari no nararwanaga cyane sibyo atangira kumbwira utuntu utwo nyakora ndamubwira ati manza wamwambariye twari uzi gutekata ati ni wa mwuka wera
ngo yamanutse kwa muntu wavugaga mu ndimi uri Imana yarimo kukuvugana nawe yayisimenya ibyo nakoze byose natashe mfite ipfundo no kwamoje isoni ndaza ndibuka ko ihane azarihaguruka. Murabona uyu musaza yakoraga amandazi. Muri uko gukora amandazi niyo yacuruzaga. Noneho yabaga mu kizu ari wenyine yari kumwe n'undi muntu. Nkamucunga namara kumucunga nkajya kumwiba amandazi. Yatekaga amandazi aryoshye nkagenda mwinjiramo nkayiba namara kwiba ngasohoka. Urabyibuka? Ariko natangajwe nuko avuze ngo ukuboko gukora ko anyibutsa amandazi ntiyambwiyeho nayibye ariko yavuga ngo amandazi amandazi afite ikibazo amandazi afite ikibazo ndagira ngo mbwire akabara k'umwuka wera nifuza kubatizwa mu mwuka wera nifuza no kumva ijwi ry'iki ry'Imana. Turi dukeneye profesi dukeneye ubuhanuzi mukuru Imana ishimwe cyane turamukeneye haleluya kugenda twumva ijwi ry'Imana tuvuze ufite Imana haleluya haleluya. Navuye aho ndagenda mbwira mu rugo maze kugera mu rugo ndababwira ati ibintu nabonye mu barokore bidasanzwe nahari icyifuzo cyo ko nanjye nabatizwa mu mwuka wera. Narasenze ndapfukama Imana nanjye niba biriya bintu hari ibyo nanjye mbatize mu mwuka wera. Naragiye ndihana maze kwihana nihanira kuri shehe maze kwihana pasiteri Nicolasenge ndatura n'icyahe ndacyatura ndangije ndabata Imana ngo natura nanjye ndashaka kubatizwa mu mwuka wera haleluya. Nanjye nkavuga kuri ziriya ndimi nanjye nkavugana n'Imana. Reka nshuti y'Imana mwuka wera bavuga muti bavugana n'Imana yari mu ijuru n'isi. Nawe urashaka kuvugana n'Imana? Urashaka kuvugana n'Imana? Urashaka kuvugana n'Imana? Urashaka kuganira nayo? Banza mwumviza kubita hasi byanyu byose ubundi uvugane nayo kubatize mu mwuka wera. Amen. Igihe cyarageze haleluya. Ndangije nanjye subaza ukuntu nabaye padere sanabe haleluya. Musume muri mu bibare 9 9 mu bibare ndagende haleluya. Nanjye nabona ndashaka kubatizwa mu mwuka wera nanjye mfukama mu bana nashidutse njya mu bana mu kwandika amandiko njye nahise nandika n'amandiko. Yesu ashimwe cyane. Ndayashishimura amandiko ndayandika nanjye ndanayasobanura numva ijwi rirambwiye uvuga we nanjye ndatora ndavuga kugira ngo haleluya turimbura jya wifuza kubatizwa mu mwuka wera. Natahanye amahoro reka mabwira kandi gashya kera sinaryaga inyama ntabwo naryaga inyama ariko umunsi nabatijwe mu mwuka wera mu rugo batekaga inyama nanjye ntabwo naziryaga bandekeraga utundi tuntu ku ruhande sibyo ariko uwo munsi maze kubatizwa mu mwuka wera ngo bashaka inyama turazica haleluya. Naratashye ndimo kuvuga mu rw'isiyo numva ndimo kuvuga numva nuzuye umunezero ngira ngo ndavuye hariya mu bibanza ndagenda mu giporoso n'amaguru ndimo kuvuga indimi ntabwo zigeze ziceceka navuze indimi iminsi ibiri yose mvuga indimi nta kinyarwanda yewe nta kinyarwanda bavuga haleluya. Ngira ngo naje hano muri ruki nzavuga mu ndimi cyane twari dufite amasengesho kwa gatanu mvuga mu ndimi ndimo kwandika gusa haleluya. Wifuza kuvuga mu ndimi ubatizwe mu mwuka wera ubatizwe mu mwuka wera ariko kugira ngo ubatizwe mushizi Imana kwaheri na kamere kwaheri n'icyaha kwaheri n'ubusambanyi kwaheri n'ubujura kwaheri bantu bireke wihane kuko niwihana umurage n'Imana yatanze ni wowe n'abazagukomoka bose dukudereta haleluya. Nyamara bazirigenda na bugingo n'ubu kandi ndacyawuzuye Imana ishimwe cyane ntagira no guhafura haleluya. Imana yampaye impano 12 haleluya.
igihe twazaga ahangaha tukabona abantu barimo kwiyuzuza biyuzuza nawe kandi ni sitani ishaka kuyoza ujye bwitonda nabuze umwuka we hari bamwe ari shitani urimo gucomeka amaboko ariko za mpano z'imyuka zirobanura imyuka zigira zite zirakora. Amen, amen. Mwifuza kubatizwa umwuka we, reka tujye mu mwanya wo kumva ijambo ry'Imana. Reka dusabe umushobotoro na joro uyu munsi wa none Charles Muyenzi atamuka muragize Imana atubwire ikiba gishyize kuri we. Tugiye kuvuga Akubere